Nikaze cyane umukiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ndibisanzwe niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel bagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugendere rero tabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo uje ubasha kubona video zikubaka umunsi kuwundi. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo ngire abasore inama, abasore bashaka kuba bari mu rujijo kano kanya, ndagira ngo mu byukuri ufunguka amaso urebe niba wakwivana muri uyu mutego abakobwa benshi bakoresha mu byukuri, ugasanga urata umwanya wawe kandi hari abantu bazima bagutegereje bari aho hanze, ariko kuko hari ibintu byinshi biri mu maso yawe ntufunguke amaso. Ndashaka kugira ngo nkwereke umukobwa mu byukuri utagufitiye umwanya, cyangwa se umukobwa utagukunda ariko kwereka yuko rimwe na rimwe akwishimiye nawe ubwawe bikagucanga. Ndashaka kukwereka ikintu kimwe kwanza kiri gutuma wiyumvamo uyu mukobwa cyane, cyangwa se ikintu gishobora gutuma uri kumva umwifuza cyane. Birashoboka yuko muri wowe mu by'ukuri uyu mukobwa ubibona yuko ataguha attention nkuko nawe ubimuhereza. Ibi bikaba ariyo ntandaro yo gutuma umwifuza cyane, ariko icyo kintu utari kukibona nkuko ukifuza. Birashoboka yuko umukunda cyane ariko we mu by'ukuri bitamurimo. So attention ari kukwima niyo iri gutuma mu by'ukuri uri guca mu bintu nk'ibi ngibi. Ikindi birashoboka yuko uyu mukobwa ashobora kuba yaragushotoyeho gatoya, hari ibintu mushobora kuba mwarakoze. Urugero, niba yaraguhaye n'umwanya mutoya cyane mukaganira, cyangwa se hari ikindi kintu gishobora kuba cyarabaye hagati yanyu mwembi, ukabona yuko ari nk'ikimenyetso kikugaragariza yuko akwishimiye, ariko kuri ubu ngubu ukabona yuko ko utari kukibona nkuko byari bimeze mbere. Ibi bigatuma mu by'ukuri umwirukanka inyuma, kuko uvuga uti biriya bintu kuko byabaye, kuko wanyeretse kuriya, birashoboka yuko unkunda. So iki nacyo ni ikintu gituma umwifuza cyane, cyangwa se ukumva urashaka kugira ngo mukundane. Ikindi kintu cya gatatu hano gishobora kuba kiri kutambuka mu buzima bwawe, birashoboka yuko ubona yuko uyu mukobwa arenze nta wundi muntu ushobora kuba umeze nkawe. Mu bakobwa bose ushobora kuba waramenyanye nabo. So, ibi nabyo bigatuma ariyo ntandaro yumva yuko muri wowe utacika intege kuba wakwirukanka kuri uwo mukobwa. So, ibi bintu bitatu mu by'ukuri nibyo usanga akenshi muri wowe bihisha ibimenyetso, cyangwa se bihisha uburyo wavumbura yuko uyu mukobwa arimo araguteshereza umwanya. So ndashaka kugira rero ngo uhereze ibi bimenyetso mu by'ukuri ubirebe neza, kuko urasanga uza kubibona muri uwo mukobwa. Ikimenyetso cya mbere ahangaha uzasanga yuko umukobwa aguteshereza umwanya, cyangwa se ibintu bitamurimo ariko mu by'ukuri akugwisha neza cyangwa se akuganiriza, nuko ikimenyetso cya mbere kizamuranga nuko akenshi atazemera yuko umuha invitation yuko mwahura muri mwembi atari kumwe n'abandi bantu. Niba ubona yuko iyo umutumiye aza akazana n'abandi bantu, cyangwa se niba anakwemereye yuko munahura, ukabona yuko atakwemereye yuko yaza aho uri wenyine, ahubwo akakubwira ati duhurire ahantu naha, urugero ni nko muri public, icyo ni ikintu kikwereka yuko atakwizeye, cyangwa se atafite sentiment kuri wowe, bikwereka yuko mu by'ukuri atishimiye yuko mwahurira ahantu mukaganira nk'abantu bakundanye. So ikintu cyo kuba adafite trust, cyangwa se ikintu cyo kuba yumva yuko bitamurimo, ni kimwe mu bintu bituma akubwira yuko muhurira muri public. Birashoboka ko byakubayeho kenshi cyane mu by'ukuri yarakwimye uwo mwanya yuko mwakura mukajyana hatuje ahantu mwaganirira. Ya icyo ni ikimenyetso cya mbere kiranga umukobwa kwereka yuko mu by'ukuri ibintu bitameze neza atakwiyumvamo. Ikintu ahangaha icya kabiri, hari interuro zizabiguhamiriza mu by'ukuri akoresha umunsi ku wundi, zikwereka yuko ibintu bitamurimo. Urugero, niba umuhaye gahunda, cyangwa se niba unamusabye urukundo, azaguheza mu gihirahiro, cyangwa se ntazerura mu by'ukuri akubwire, cyangwa se asubize interuro ushobora kuba umubajije ushakamo ibisubizo,
azakubwira yuko abitekerezaho azakubwira yuko bizamufata umwanya cyangwa se yuko akibyigaho ibintu mushobora kuba mwaganiriye ibi bintu bizafata icyumweru bifata ukwezi bifate umwaka cyangwa se igihe runaka mu by'ukuri udafitiye gihamya yuko uzabona igisubizo agumye agarura izo nteruro ziza mu nzagihe zikwereka yuko mu by'ukuri ibintu wamugiye akibyigaho akibitekerezaho ya brother wanjye hano nakubwira yuko ntute umwanya wawe mu by'ukuri kuko hari umuntu wundi ushaka kuba ugutegereje aho ngaho utagusiga mu gishyirahiro ibi bintu byose ndi kuvuga mu by'ukuri ntutoranyemo ikintu kimwe gusa gerageza urebe iyi video yose uyirangize kugira ngo umenye neza yuko ibi bintu uko ngiye kubikubwira ubimubonaho uko ashaka kuba yakoresha ijambo rimwe ufate decision ako kanya reba video yose uyirangize kugira ngo ubashe kumenya ibi bimenyetso abakobwa babahisha mu by'ukuri cyangwa se batababyira ariko bakabigaragariza yuko babishimiye mu by'ukuri ibintu bitabarimo ikintu cya gatatu ahangaho umukobwa azakwereka yuko ibintu bitamurimo azakugira yuko ntago ndi tayari cyangwa se ntago niteguye kuba nakundana kano kanya ndumva mu by'ukuri muri njyewe bitandimo kano kanya ariko mpa umwanya mbanze bitekerezeho iri jambo umukobwa nari gusubiriramo inshuro ya mbere inshuro ya kabiri ntuzemereye yuko abigusubiriramo inshuro ya gatatu aha aba yakubyije ukuri kose nta kintu kimwe aba ahishe inyuma ye mu by'ukuri nakubwira ko bitamurimo ntuzahatirize nuko mu by'ukuri bitamurimo nuko atagufitiye umwanya ya ugomba kumenya icyo ashaka kuvuga ahangaha ikintu ahangaha icya kane uzasanga uyu mukobwa uburyo agufata cyangwa se uburyo akwitwararikaho mu by'ukuri bikwereka ko uri umuntu usanzwe uri umuntu uri aho ngaho w'umujama urugero rufatika kandi ushobora kuba wavumburiraho ibintu vuba vuba na bwangu aho kugira ngo ute umwanya wawe uzasanga inshuti zawe cyangwa se inshuti mukuriyeho mu by'ukuri iyo bagize icyo bamubaza ubuzima bwanyu mwembi uzasanga babwira yuko uri inshuti isanzwe cyangwa se you know agufata nk'umubrother we ya iki ni ikintu kibikwerurira yuko mu by'ukuri ibintu ntago biri muri uyu mukobwa ibintu ntago mu by'ukuri bizafata iyindi ntera nk'uko ushaka kuba uri kubitekereza nagufata nka musaza we cyangwa se akabwira inshuti ze yuko uri umucuti usanzwe cyangwa se muri kugendana mugahura n'abantu akakubwira ati uyu ni Eric uyu ni Jean Paul uyu ni Kanaka you know akakuvuga mu izina uko nguko ya nubona rero yuko agufata nk'inshuti isanzwe cyangwa se akabwira abantu muhuriyeho mu by'ukuri yuko uri umuntu w'umugenzi mugendana gusa icyo ni ikindi kimenyetso kikwereka yuko ibintu ntabwo biri muri uyu mukobwa mu by'ukuri arabikweruriye arabikubyiye ariko abinyujije mu nshuti ze icyo ni ikindi kintu ugomba gufunguriraho amaso ntute umwanya wawe urindiriye uyu mukobwa mu by'ukuri ibintu bitari mu mutima we ikindi kintu ahangaha nacyo kizabiguhamiriza yuko ibintu bitamurimo mu by'ukuri ni igihe uzafata umwanya umwandikira cyangwa se umuhamagara mu by'ukuri ukabona yuko bimufashe umunsi bimufashe iminsi ibiri cyangwa se bimufashe icyumweru kugira ngo azarebe message zawe cyangwa se asubize appel zawe iki ni ikintu kibiguhamiriza ijana ku ijana yuko umukobwa ibintu bitamurimo utagomba guhatiriza cyangwa se kuba wumva yuko mu by'ukuri wakora ibishoboka byose kugira ngo abe in touch nawe nakubwira ahanga kugira ngo ufunguke amaso neza niba ushobora kuba waranaspendinze umwanya uri kumwe n'uwo mukobwa ukabona yuko mu by'ukuri amaso yaba ari kuri telefone 24/7 cyangwa se muri kuganira uri kubona yuko ari gucatinga n'abandi ariko mwataha wamwandikira urabona yuko mu by'ukuri ntagusubije mu gihe ako kanya uzi neza yuko aspendinga umwanya kuri telefone cyane ariko abuze umwanya wo kugira ngo agusubize umukobwa yagukunze nta n'umunsi n'umwe abura umwanya wawe siwe urota abonye yuko mu by'ukuri umwandikiye cyangwa se umuhamagaye niba agufitiye
urukundo ako kanya ahita asubiza ibyo bintu yapele cyangwa se ya text message. Mu gihe rero ubona yuko urindira yuko bagusubiza nyuma y'icyumweru cyangwa nyuma y'iminsi itatu, ya nuko ashaka kugira ngo ufunguke amaso bibone yuko mu by'ukuri ibintu ntago bimurimo. Ikindi ahangaha kizabiguhamiriza neza kikwereka yuko mu by'ukuri ibintu bitamurimo, uyu mukobwa mushobora kuba muziranye igihe gitoya cyangwa se igihe kimaje kuba kinini ho gatoya, kano kanya ukaba wifuza kugira ngo umenye aho akomoka cyangwa se inshuti ze cyangwa se abantu muri make abari close kuri we. Uyu mukobwa ntago azaguha iyo opportunity yuko mu by'ukuri ukura n'abantu bashobora kuba bari inshuti ze magara cyangwa se abantu bari important cyane mu buzima bwe. Ibi abikorera iki? Nuko azi neza yuko niba ibintu bitamurimo aho kugira ngo akujyane mu nshuti ze mu by'ukuri bagira icyo bavuga kandi azi neza ko nta kintu na kimwe kimurimo, abigendesha kure rero akakwima uwo mwanya yuko wahura n'inshuti ze. Ya icyo rero ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko ibintu ntako biri muri uwo umukobwa. Ikindi kintu ahangaha kizakwereka yuko mu by'ukuri ibintu bitamurimo ni igihe ubona yuko wamuhaye gahunda mu by'ukuri akayica, ntibibaye rimwe cyangwa kabiri cyangwa gatatu, mu by'ukuri ubona yuko ni ikintu kigenda kigaruka kenshi gashoboka kandi kikagaruka agufitiye impamvu ifatika kuri we. Mu by'ukuri akakubwira ati nagize ikibazo iki n'iki n'iki, niyo mpamvu ntagaragaye, ukamubwira uti ok reka twongere basi ikindi gihe, icya gihe cyagera nacyo ukabona hari ibindi bintu bibaye mu by'ukuri bitumye yuko ataboneka kuri uwo munsi. Iki ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko ibintu ntago biri mu mukobwa mu by'ukuri. Niba atakwishimiye, niba atagukunze, uzasanga umwanya umuhereza yuko mwahura akenshi awuburira igihe ntago aboneka. Ikindi ntabura impamvu zituma akubwira yuko atabonetse, kandi ntago yiyasikiza akubwira ati ntago nabonetse kubera yuko byagenze gutya na gutya, ahubwo usanga ari wowe uhamagara usaba iyindi gahunda kugira ngo muhure. Ariko mu by'ukuri umukobwa akayiguhereza ariko uwundi munsi ukabona yuko ibintu ntago yabaye nk'uko wabyifuzaga, ntabwo bingiye kuboneka. Ya icyo rero ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko umukobwa mu by'ukuri ibintu ntago bimurimo. Ikindi kintu mu by'ukuri kizakwereka yuko umukobwa ibintu bitamurimo ni igihe iyo umwegereye mu by'ukuri usanga yuko abangamiwe cyane. Ya iki ni ikintu uzasanga kiranga buri mukobwa wese muri makeya. Iyo umukobwa yakwishimiye, yakwakiriye, afungura espace kugira ngo uze winjire, muri makeya agufungurira imiryango akareka yuko winjira mu buzima bwe muri espace ye aho aherereye aho ariho hose. Iyo umukobwa rero atakwishimiye cyangwa se atagukunze mu by'ukuri, ikintu cya mbere atuma utageraho nuko wamwegera cyangwa se wamukoraho ubona yuko mu by'ukuri bimubangamiye cyane. Niba se ushaka kugira ngo musezereho, muratandukanye, mwari mwajyanye hanze cyangwa se muri ku ishuri, muri mu biro, urabona yuko ushaka kumusezeraho, urabona mu by'ukuri yuko asa nkaho ari kugenda, asa nkaho atari tayari yuko mu by'ukuri wanamubwira bye. Mu by'ukuri icyo ni ikintu ugomba gufunguriraho amaso mu gihe ubona yuko ataguhaye espace yuko umuza mu buzima, umwegeraho, umukoraho mu by'ukuri. Ya icyo ni ikintu ugomba kureba kandi kikakubwira ibintu byinshi aho kugira ngo ute umwanya wawe w'ubusa ukamenya uburyo uramira. Ya ikindi kintu ahangaha nacyo uzasanga kiranga uyu mukobwa, uzitondere mu by'ukuri niyo atavuga. Niyo atavuga afite ibintu byinshi bishobora kuguhamiriza ijana ku ijana yuko akwishimiye. Byaba ari uguhuza amaso, byaba ari inseko, byaba ari uburyo mu by'ukuri akwitwararikaho ari iruhande rwawe, bishobora kuba ingendo ye, bishobora kuba uburyo akuganiriza ijwi rye. Ibi ni ibintu ashobora gukora mu by'ukuri atavuze yuko I love you cyangwa se ibindi bintu. Uburyo ari kubyigaragarizaho cyangwa se uburyo ari kwitwararika akoresheje amarenga y'ibice by'umubiri we bizakwereka yuko mu by'ukuri akwishimiye. Umukobwa rero mudahuje amaso, umukobwa mu by'ukuri
utagusekeye umukobwa mu byukuri ubona yuko niyo waba uri iruhande rwe ntago yiyitayeho umukobwa ubona yuko mu byukuri ugira icyo you know ushaka kugira ngo muvuganeho mu byukuri ukabona yuko ara amaso yarengeje bitugu icyo ni ikintu gikwereka yuko ibintu ntago bimuri mu byukuri so pay attention cyane uburyo akoresha umubiri we uburyo you know akureba uburyo agusekera ibyo bintu byose mu byukuri hari video nyinshi njya nkunda kugaragaza aho umukobwa akwereka uko akwishimiye niba ushaka n'indi video umbwire nze kwibasigira aho hasi muri comment nyandikira ijambo yego kugira ngo ndereke bya bice mu byukuri biranga umukobwa wakwishimiye akoresha cyane mu mubiri we akwereka yuko yabukunze ya icyo nacyo ni ikintu ugomba kwitondera cyane mu gihe yakwimye izo sinye z'ibice by'umubiri we mugibona yuko mu byukuri bisa nkaho bimubangamiye nuko ibintu bitamurimo ijana ku ijana ikintu cya nyuma ahangaha akaba ari cyo ngiye gusorezaho umukobwa iyo ibintu bitamurimo akenshi nuko iyo ugize icyo uvuga cyangwa se umubyiye akenshi ntago abiha agaciro habe namba sibyo abakobwa dukunda yuko mutubwira yuko turi beza dukunda yuko mutubwira yuko twambaye neza dukunda yuko mutubwira ko duhumura neza hari igihe uzana ayo magambo akenshi uri kuyamubwira ukabona yuko nta nicyo bimubwiye mu byukuri ukabona ahinduye page ukabona yuko mu byukuri byo wari kuvuga nta nubwo avuze merci cyangwa se akwereka yuko mu byukuri abihaye agaciro ukabona azanye ikindi kintu aho ngaho kandi wari umubwiye ikintu uzi neza yuko ashaka kuba yakwishimira kugira ngo abyumve amubwira ati ni mwiza akavuga ati mbona ndi umuntu usanzwe nta bintu byinshi you know so ayo magambo akubwira mu by'ukuri ugenda uvanamo ikintu kugira ngo usobanukirwe neza niba uri guta umwanya wawe cyangwa se niba ushaka kugira ngo ukomezanye n'uwo muntu ibyo rero ibimenyetso icumi byose biranga umukobwa mu by'ukuri witwararika nkaho ashaka kuba asa nkaho urukundo rwanyu rumeze neza cyangwa se yuko ibintu bimeze neza ariko muri make aguhakanira buhoro buhoro ariko wowe musore ni utari wafungura amaso utareba ibintu byose naguhaye ya ugomba kuyafungura uyu munsi ute umwanya wawe urebe iruhande hirya no hino burya baca n'umugani mu kinyarwanda ngo kunda ugukunda kuko ukunda afite abandi ashobora kuba ari gukunda ya ugomba gufungura amaso ntute umwanya wawe mu by'ukuri umukobwa atakweretse yuko akwitayeho ntuzate umwanya wawe umwirukankaho umwereka yuko umwita kuko ni nkaho kwirukanka inyuma y'umuyaga ya nibyo bintu rero nizere yuko hari uwo biraza gufasha mu by'ukuri ni benshi banyandikira bansaba bati tubwire itandukaniro ry'umukobwa ushobora kuba ari kugukunda cyangwa se uri kugutekereza umwanya ya nibi bintu nizere yuko hari uwo biraza gufasha kandi mu by'ukuri niba bigufashije thumbs up niba byarakubayeho pole cyane yandikira ijambo ti byambayeho kandi nizere yuko hari isomo uraza kuvana muri iyi video biraza gutuma naho ubutaha uzahura n'undi mukobwa ukareba niba mu by'ukuri akwereka ibi bimenyetso ukamushyira iruhande niba mu by'ukuri akwishimiye ya ukamushyira ku ndiba cyangwa se ku mutima wawe ya niba hari ibindi bimenyetso waba ufite cyangwa se ubona mu by'ukuri ku mukobwa mushobora kuba muri gukundana kano kanya cyangwa se ushobora kuba ufite amarangamutima ariko ukabona yuko harimo akantu kaguteye urujijo wadusangiza aho hasi muri comment ukatubwira nawe ikimenyetso ushobora kuba uri guhura nacyo cyangwa se uri kubona mu by'ukuri ugasanga urimo urata umwanya wawe ubusa aho hasi muri comment bidusangize bitubwire kugira ngo abandi basore baze bafunguka amaso aho kugira ngo bate umwanya wabo w'ubusa ya naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose cyao bye bye.